Ubwo buzima ntabwo abantu bahora mu makote buri gihe, bahora muri disikuru, bahora mu mategeko na politiki. Faut kuza gusohoka ku ka histoire k'idebe nako kakabaho, ugasohoka. None se kariya gakabutura senateri akagashyiramo, urumva? Wasohoka nabo mwinjiranye, ariko aho musanzwe mubana. None se bara niwe wabinjijemo? None se bari, eh? Bariya se niwe wari wamwinjijeyo? Eh? Ariko Cedric. Oya, muzehe Mpyisi niwe wabaga ari kuganira n'umunyamakuru, baganira kuva ikibazo bajije hagati, ubundi uri muzima sha. Urumva, yagendanaga n'abahungu bagera nko kuri babiri bambaye utujakete nk'utu ngutu, ariko two twagombaga kuba ari nka kaki. Hanyuma rimwe rero aho mu bice bya za Remera n'ibiki byose, ahagarara ahantu, habona, sinzi ukuntu yari ari kugenda. Umwe muri ba bahungu. Umwe muri ba bahungu, uyu muhungu wese, bariya bahungu uri kugira ngo hari icyemezo bafata, ahubwo uwo barinda ntibabonye aho batari kuriya muntu uhagaze mu Pourquoi cyapa. son silence? Umuntu uhagaze mu cyapa, inzobe iburiya, ati buriya mwana ntategereje bisi ra, ko mbona iriya nzobe idahura na bisi? Abaye ari yategereje, gerageza kujya mu mutwe w'uwo muntu. Yaza kuba ari yategereje. Byashoboka, ariko ko nari nsanzwe muzi nawe, ntabwo yari umuntu wo gupfa kugenda muri bisi keretse byanze. Keretse byanze. Urumva, ariko aravuga ati icyo yaba ategereje cyose, yaba bisi yaba moto, ntabwo bimubereye. Ikihutirwa ni ukumuvana ku iki cyapa. Ati abwira shoferi ati shoferi, parika hariya. Aparika imbere ye mu ntambwe nka zingahe. Umuhungu umwe w'ijaketi asohokamo, aravuga ati muri biriya birahuri muri biriya biyo byirabura harimo umuntu ushaka kukuvugisha. Undi aregera. Unikangamo turiya tujakete twari dutinyitse. N'ubundi turatinyitse, ariko niyo kamere yatwo. Hari utujakete tuba dutinyitse, atari nk'ibi ngibi. Habaye umuntu uri kunserereza ngo ko Chanel uyu munsi ngo yaje ngo yambaye nk'ugiye gutwara ubwato, yazanye agatukura agakitiranya na za jakete noneho utwo two tuba ari kaki, hari ukuntu dutinyitse. Nabonye baradusimbuje amashati ameze ukuntu, nayo aba arimo ya kaki. Hanyuma rero umukobwa aregera, aravuga ati n'ubundi niyo nasaza imigezi ntisinakwiruka, reka numve ibyo ari byo. Aregera ati biteze? Undi ati ni sawa, kuri hano se? Ati hari ahantu nari ngiye. Aho ugiye hose tutitaye aho ariho, tugiye kukugezayo. Ati ese ubwo sinaba mbagoye n'ibiki byose? Atoya, niko twabishimye, ahubwo wowe wabyemera? Undi ati nta hari ikibazo se? Abanza nyine kukurezisitamo gakeya, kuko uba wumva nyine utari comfortable neza. Yego. Hari ukuntu nyine umutegetsi akubwira ati icarana nanjye, uba wumva utari bwisanzure neza. Ariko birangira nyine agiyemo. Amagambo yavugiwemo aho ngaho, nkubwiye ngo ndayazi. Ariko yaba intangiriro y'iyi destination. Bien sûr, yabaye intangiriro, hazamo utuntu nyine two kubigendamo gakeya ku ruhande rw'umwari. Aravuga ati ariko se buriya twahuza gute, ko nyine urumva revo Ubwo ariko hajemo no gutitiriza kwa nyir'ugusaba. None bigezeho n'iriya caractère nyine y'ubutegetsi, hari ukuntu igufasha buriya gutereta. Gutereta buriya abakobwa, naje gusanga muri abahanga muri psychologie bemeza ko igitsina gore gikunda umuntu uri autoritaire. Power. Umuntu uri autoritaire, umuntu ugaragara nk'uwafata imyanzuro, mbega ugaragara nk'umuntu wakurinda mu gihe biri ngombwa, protecteur. Uwasabaga rero akaba abifite ibyo ngibyo. Iri mu mpamvu ituma buranga abasirikare barongora abagore beza. Uwasabaga ibyo akaba abifite, ku buryo no gusaba rimwe na rimwe ushobora kumva nyine byitiranwa no kukumvisha yuko amahitamo yaba ari make. Urumva? Uroye kure wabyemera. Inshuti z'inshuti z'inshuti z'umwari zikambwira ziti ariko hariya rero ni na deal, byaba ari bizima. Nyamwari ageze, aravuga ati ako mugani. Nabyo kuki mbyanga? Aya, hari igihe ubundi iyo umuntu ari umuhanga muri iyo art, agera akagushyira mu mwanya wo kumva umukeneye, ari wowe umukeneye. Birangira rero abo abantu babiri bafungiye da feri za mbere zifungira ku mirenge, bazamura ukuboko. Ibintu bibaseriye da, biraryoha. Ko byaryoshye. Biraryoha cyane. None ndi kubona nuze n'umutujardin, ibintu biri kumera neza. Ko byaryoshye rwose. Urumva iyo nkuru itaratangiye neza sha? Abo bantu ni ab'i Rusizi. Eh? Ni ab'iriya za Rusizi buriya. Abo butujire twavugaga. Oya, abo ndi kukubwira, iyo nkuru yishyire mu mwandiko w'i Rusizi, ntuyizane i Kigali. Inkuru nyamukuru itangirira i Rusizi, nibyo. Ngibyo rero, ariko nyine si byo se nyine? Ah, muntu, ariko ni sawa. Oya, hari aka kantu kaba gakenewe ukakanyuzamo. Nabonye hari n'utuzina, ariko umuntu aba yumva Evode na Zene. Eh? Yitwa Zene uriya muntu. Ese mucyara yitwa Zene? Eh. Yego rata. Urabona se batameze neza? Baba nabi gute se ubundi? Ibyo bagomba. Sha, aba bantu nabo bajya guhura n'iyo nkuru nkubwiye. Bahura na script. Bajya guhura n'iyo script rwose. Ere se Didi yageze? Didi, nawe rero Hariya niho. ushobora kwisanga waguye mu cyaha cyo gutekereza cyane ku Ese videwo ni hariya yakomotse? Ni nyiri ibintu wadusangije. Yasangije Ni ibyo. Moments rwose Ah, nta gicumuro kirimo. Ni ibyo, nta gicumuro kirimo. Didiye buriya batuzaniyemo umunzani nyine wa kakandi nakubwiraga. Ariko seneta rwose nakunze posture yiwe rwose. Oya, we nyine harimo kakandi uvuga ati: "Ujya wibuka ko ndi umunyamategeko sha, ndi umunyamategeko, ujya ugendamo gake mu gihe hariya Hari hejuru, umuntu wicaye hariya mwaziriya karitsiye ziriya ruguru uri kubonaho." Umuntu yahise avuga ati: "Nshobora kugusinyira ku bidebe ibihe byose, yewe urazana urupapuro mbisinye." Hari umuntu hano mbona nawe yamera ngo wasimbura Evode muri uriya mwandiko. Hari umuntu nzi hano kuri iyi plateau nawe wahagarara kuri iyi muntu, bamuha akabiza akavuga ati: "Ah, gabanya, warengereye, ntabwo uzi ko turi kuri kamera." Oya. Nibyo rwose. Ariko uriya munzani Didiye yazanye, hamwe bari ku bidebe Hariya nyine ariko birakwereka nyine ko None se uriya wari umunsi wa mbere ku babaga idebe? Oya, ntabwo wari umunsi wa mbere, kandi hari abari bagiye kuri Muhazi. None se ubwo Wenda bari basanganywe. Wenda wabaye uwa nyuma ahubwo se karigwa inkuru iheruka, hari n'inkuru wakurikiye nyuma yaho. Nyuma se sha, idebe rye ntiryaje guhura n'ibyago? Ibihe byago? Idebe ryabaye ryaje guhura n'ibyago nyine, niyo mpamvu mubwira ko byabaye umunsi Se wa ryabaye idebe ko Kandi rega harimo ikinyuranyo gikomeye. Idebe Harimo ikinyuranyo rya hariya gikomeye. gusa. Harimo ikinyuranyo Utagira ngo ni gikomeye. Buriya Iki nicyo kibazo nanjye nari politiki nanagize. hari utuntu twitaho. Erasme Ntazinda. Ntazinda. Ntazinda azana wa mucyara wundi nawe nabonye wiribagiza di. Nawe wabonye ko carrière politique, burya Trump nibyo yabwiraga wa mugore witwa Havana, yaramubwira ati: "Ko kuba mwiza kuri mwiza, ibyo kubivugira hano ku meza rwose ndi gusinyisha abadiplomate nta kibazo, uri mwiza, ariko ikibazo nindenza carrière politique yanjye ndayica." Ati: "Ndi kubona uri gushyira mu manegeka carrière politique Niyo mpamvu yawe." wabonye kwa Meloni yabyitonzemo. Yabyitonze. Aravuga ati: "Aha carrière zirarangira." Niwibuke neza, JD Vance yaraririye inyuma ari kureba, ari kuvuga ati: "Wibeshye." Wewe usimarize carrière ya bato. Hanyuma rero noneho hariya uyu nguyu ari kutubwira ngo ni umunsi wa mbere, namubwira nti ni uwa nyuma. Biranyuranye kubera ko ahangaha ahubwo hari igisobanuro iyi videwo yo kwa Seneta Evode itanga. Iravuga ko hirya yo kuba umunyapolitiki, hirya yo kuba umuyobozi, hirya yo kugira gute, umuryango ukeneye kuwuha umwanya. Ni nicyo kirimo hano. Mu gihe hariya ho rero ahubwo bari kutubwira ko ushobora gutandukira umuryango, ushobora kuwushyira ku ruhande mu gihe ukurikiye iraha ry'agahebuzo. Bivuze ko hariya ku idebe ntabwo ari original. Oya, hariya ku idebe nyine ntabwo uriya ari umugore we. Ntabwo yari None se umugore. Uyu si wa mukobwa ejo bundi wahoze umbwira ibitangaza mwabiremye, yagiye i Goma akiriye abantu two kurya, sibyo? Ntabwo ari Goma gusa, yagiye na Masisi. None se byose si kimwe nyine? Nimvuga Kigali uzajya umbwira uti Yo. yapfuga mu Rwanda. Ibi biranyuranye. Hamwe ni mu isezerano, ahandi ni ahandi inshoreke. Oya, ibyo ni wowe ubizanye. Ahubwo Jadore, reka twiganirire. Ukagira ngo abisitayeho se yari yabipanze? Oya. Ariko urumva yari None se iyo atari yapangiye, yari isezerano bari- yari yapangiye, yashakaga kundasa mu cyico nigendera. Ase franchement, tuvugishije ukuri, mwaramutse? Namutse amahoro. Harimo abaramutse n'abataramutse. Mwaramutse? Mwaramutse amahoro, Jado. Utaye urugo ugiye kugira. Aya ntabyo, reka tugaruke, Buriya rero hanze y'akazi, umenye ko niba utari unabizi, senateri Evode ari umwe mu bagabo hano mu mujyi wakwita abanyamujyi. Ntabwo ari ibyo gusa, ntabwo interuro yuzuye, urumva? Ni umwe mu bagabo hano muri Kigali wakwita abanyamujyi b'abasirimu. Ushaka umwita umunyamujyi w'umunyamugisha. Urumva? Kuko iriya foto, kariya kavidewo. Ibintu by'imigisha ubwo uhise uzanamo za sutani, reka twigumire mu isi, urumva? Umunyamujyi w'umusirimu. Urumva cyane buriya ku bijyanye ubuzima bwe busanzwe, ku bijyanye n'imyambarire, umuntu utisondeka cyane. En ce qui concerne buriya les femmes et les couleurs, il discute avec lui-même et très profondément. Fata umwanya. Rwose senata cyane cyane, en fait c'est un homme chic nk'uko umuntu yamwita kera. Urumva, icyo cyo uzakimenye buriya, en fait c'est la classe. Izo ntwaro zose rero, nari ndi kumubwira inkuru y'umuntu bajya kumera kimwe nyine, yabereye za Rusizi. Izo ntwaro zose uwo muntu nawe yari azifite, nizo zamufashije kwiyantura nyine n'ikiremwa ubona. Gahunda y'idebeseka. Oya, ntabwo ari biriya, nta hantu bihuriye n'amadebe pe. Ibyo nabwiraga Jonathan mu kanya. Mwambwira ryari ryawusa. Ahubwo se ryari ririmo ikintu cya nta cyari kirimo? Kuko kugira ngo ryitwe idebe. Uyu nawe agenda ashyiramo utuntu. Twikomereze, twiganirire. Oya, idebe ni idebe. Idebe nyine ni igihe nta kintu kirimo. Oya. Idebe ni igikoresho kirimo cyangwa kitarimo. Ijerekani ririmo amazi cyangwa ritarimo ntiwarikoraho kuba ritari ijerekani. Ariko rimwe rya kera Njye navuga ko akandi kawusa. Nyine ibyo nibyo Jado yabazaga, ariko hariya nyine ibi byaje kugaragara nuko Nta cyari. Nyine nabyo byabaye izindi mpamvu Nta zasoje cyarimo. Carrière ye. Bitinya. Ubwo buzima nabwo abantu bahora mu makote buri gihe, bahora muri disikuru, bahora mu mategeko na politiki, faut kuza gusohoka ku kahistoire k'idebe nako kakabaho, ugasohoka kariya gakabutura senateri akagashyiramo, urumva? Wasohoka nabo mwinjiranye, ariko aho musanzwe mubana. None se bara niwe wabinjijemo? None se bariya se niwe wari wamwinjijeyo? Ariko Cedric. Oya, muzehe Mpyisi niwe wabaga ari kuganira n'umunyamakuru, baganira kuva ikibazo bajije agataha ku wundi. Uri muzima sha nawe rero, ibintu uri kuzana hano. Singututse, ariko se gutekereza wabyirengagije ute? Wabyibagiwe ute ahubwo? Cyangwa se bikwisobye bite? Keretse niba murimo kubeshya. Babeshya iki? Uyu se ariko mwambwiye izina rye? Tuzindutse tuza kuri mikoro tuje Abantu bo muri kubeshya. showbiz kandi mwe muzi uyu mukobwa, Naho mwambwiye niba izina. murimo kuvugisha ukuri, ibyo bintu yarabivuze. Uyu mukobwa. Abibwira undi muntu. Hariya kuru se? None se si yariya kuru se? Si nari naryibagiwe izina rye, uyu nariya kuru. Niho binyuraniye rero. Niho binyuraniye, niyo mpamvu nahise mbikugereranyiriza n'ibyo kwa Ntazinda. Ariko urabona biriya byishimo byo gutunga muri minisitiri idebe ryawe. Yahise avuga ati Fata minisitiri Urabona uriya umushyire mu idebe. mushayayo? Fata Urabona? minisitiri umushyire mu idebe, nta leta yabikwemerera, ibyo bintu ntabwo bibaho. Ariko Jona, oya, kuba waramutse byo Ariko ndabibona ko waramutse. Aha. Ko mwavuga ngo ni njye continue. wayiciye uburyara. We continue. Oya. Let's continue. Listeners, apologize. Tuve mu madebe. Reka tujye mu makuru niba ari ibyo. Tuve mu madebe tujye mu makuru. Reka tuve mu madebe tujye mu makuru. Oya, dukomeze pe. Oya. Twihute, tubabare, twihute. Oya, reka tujye mu kiganiro. Dore hari icyari gisigaye mu muhuro muri iyi nama ya Zelensky n'Abanyaburayi bari kumwe na Putin. Niba nta gisigaye, Jada araduha agatekawe, Jada araduha agatekawe.